Muri iyi video tugiye kurebera hamwe uko bakora identity verification. Kuri YouTube channel yawe, numara kwinjira muri YouTube Partner Program utangiye kwinjiza amafaranga kuri YouTube channel yawe, account yawe nigeraho amadorari 10 bazakoherereza ubutumwa kuri email bugusaba gukora identity verification. Muri iyi video rero tugiye kuba twarebera hamwe uko bikorwa. Nguhaye ikaze rero, niba ugeze hano bwa mbere ndagushishikariza gukora subscribe, like, share kugira ngo tuzajye tubana muri video nkunda kugutegurira. Uzafungura Gmail yawe, nufungura Gmail yawe uzagenda usoma ubutumwa bakoherereje. Bazaba bari kukubwira ibintu byose byerekeye identity verification. Dokima ukeneye, uko zigomba kuba zimeze, uko ugomba kuzisubmitinga zimeze, amakosa ugomba kwirinda, byose rero biba biri mu Cyongereza cyangwa se mu rurimi ukoresha. Ubwo rero mu gihe utari kurwumva uzifashisha umuntu abigusomere neza ubyumve. Numara kubisoma wabyumvishe, uzabona ahantu hasi ngo verify now. Hano hantu uzakanda, umaze gukanda kuri verify now bazakubwira ibintu ukeneye kugira ngo utangire gukora identity verification. Hari aho bari kukutubwira ko dukeneye kuverify identity kugira ngo dukomeze twishyurwe binyuze muri Google AdSense, dukomeze no kwinjiza kuri YouTube. Bazakubwira kandi na dokima ukeneye kugira ngo ukore identity verification, harimo perime, passport, indangamuntu na residence permit. Ibyo byose rero bifite wabasha gukora identity verification. Uzaza rero ibi bintu byose ubisome ubisobanukirwe kugira ngo wemeze ibintu uwumva cyangwa se usobanukiwe. Nurangiza kubyumva uzaza mwaka kazu ureba hano hasi hantu hari akantu k'akazu ka kare uvivuremo wemeze, ubundi ukore kuri start verification. Numara gukora kuri start verification hano nuguvuga ngo tugiye gutangira verification. Hano rero hari ahantu hari amazina, hari akazu urashyiramo amazina. Ugomba gushyiramo amazina yawe ahuye nari ku byangombwa byawe. Ugomba kuyandika neza witonze. Aha kabiri bari kukubwira kwa uploadinga your ID. Nuguvuga ngo bya byangombwa twabonye perime, passport, hitamo icyangombwa uri bukoresha. Hano ngiye gukoresha indangamuntu. Hari ahambere handitse ngo front of ID na back of ID. Hano ni ukuvuga ngo ushyiramo imbere ku ndangamuntu yawe urahafotora cyangwa se niba usanzwe hafite warayisikanye cyangwa se warayifotoye, ugomba kuhemeza ubundi ugafotora igice cy'imbere. Ubu ni byo rero tugiye gukora, tugiye gufotora indangamuntu yacu imbere. Turaza kuyifotora neza twitonze, igaragara neza, hatarimo ibihu, nta n'igice twahishe. Nuguvuga ngo igomba kuba isa neza, igaragara neza. Iyo urangije kuyifotora uraza ukemeza hano hasi kwaka kazu karimo akantu k'icyatsi k'akavi. Ubwo iyo umaze kwemeza utegereza ko ifoto yawe ya front cyangwa se igice cy'imbere cy'indangamuntu cyangwa se cya cyangombwa wahisemo gukoresha kiba uploaded. Urategereza rero ikaba uploaded. Iyo birangiye ukanda hano handitse ngo back of ID. Tugiye gufotora noneho igice cy'indangamuntu inyuma. Uraza rero gukora kuri kamera, ubundi indangamuntu yawe inyuma naho uhafotore. Igomba kuba igaragara isa neza, nta gice wahishe kugira ngo ibashe kwemerwa. Urangije kuyifotora ugomba gukora kwa kakazu harimo akavi, ubundi ukemeza. Iyo umaze kwemeza rero urategereza ko ya foto yawe irodinga ikaba uploaded. Nibyo ubu ngubu ureba kano kantu kari kwizunguza karimo. Iyo birangije kuba byageramo rero bya bice by'ibyangombwa byawe umaze kubifotora, nta kindi urakora, uraza gukora ahantu handitse next hano hasi nkuko ubireba.
Umaze gukanda kuri next hari ahandi hantu hazahita hafunguka hagusaba gushyiramo address. Urabona ko aka kazi bari kutubwira ngo twuzuzemo street address. Aha rero nabonye abantu benshi bakora amakosa bikazabaviramo no kuba pin zabo zayoba baziboherereje ujye ushyiramo address z'i Kigali. Aha rero ndabikubwira nkuko nanjye nagize iyo experience. Hanje nituriye mu ntara nashyizemo rero street z'i Kigali cyangwa se street address imihanda y'i Kigali. Hano muri city naho ndaza nshyiramo Kigali Rwanda ndikuzuzamo address. Ubundi urangije rero gushyiramo ureba umuhanda w'i Kigali ukawushyiramo, naje gushyiramo umuhanda w'ahantu iposta iherereye. Utazi imihanda rero ujya kuri Google ukandikamo shakisha street number kuri Google, uraza barabiguhereza, uraza ukabyandikamo neza witonze ibyo Google iba yaguhaye. Imihanda ibihari rwose kuri Google uraza ukayuzuzamo nta kibazo. Ibyo rero bigufasha kuba ya pin yawe nibayikoherereza ikaba itazayoba, kuko abantu benshi bajya kwishyiriramo ibindi bintu babonye bagashyiramo ibintu bitandukanye. Icyo gihe rero hari igihe kubona pini biba ikibazo. Ubwo rero nkuko nanjye nashyizemo imihanda y'i Kigali muri city nkashyiramo Kigali Rwanda, nawe nibyo uba ugomba gushyiramo, kuko nanjye nago ntuye i Kigali ariko nakoresheje adresse z'i Kigali. Ubwo rero iyo birangiye uremeza, numara kwemeza izo address baza kubwira ko verification yabaye successfully. Aha rero twareberaga hamwe uko bakora identity verification. Ubwo turangije gukora identity verification tugomba gutegereza ko tuzabona ibyo bita pin cyangwa se personal identification number. No kuvuga ngo hagati y'ibyumweru bibiri cyangwa bine ikugeraho muri za adresse wujujemo uri gukora identity verification. Mwakoze cyane gukurikira ino video, rero tubonane muri video y'ubutaha ndikugutegurira.